Umuvugo Umusore ukwiye. Nubuye amaso ndora impinga, mbona ingabo iregeye, n'amarere azira ubugwari, imwe yiteguye urugamba, itagamburuzwa n'iminsi. Aho amacumu acanye ntacika igikuba ngo ace inkereramucamo, atabarana ubwitange agatabaruka gitwari. Uwo ni umusore ukwiye useruka gitore, utajya yigana na hatoya ngo atandukire rwose, akesa imihigo ku isonga. Umusore ukwiye kuba intwari, agakura atikoresheje cyangwa akorere ku jisho yijijisha ateshuka inshingano azerekeza ku bandi. Kuko ejo hazaza ni we mugabo wo kubaka urwe urugo rudasaba umunyu ngo rusumbirizwe ruhora rususurutse iteka. Ibyo birategurwa musore rwose, mu busore niho babitegura baziririza ubugwari, bimika ubutwari n'ubwitange, umurava no gukorana n'abandi. Umusore ntaje aryamira ngo agira tsimbara ubukeye, arabaduka agakorana umurava ashakisha hose ngo agere kuri byinshi. Umusore ntajya akora ubusa ngo ategereze akimuhana, ahanga udushya agahangana n'ibigoye akesa imihigo ku isonga. Umusore ntahoza intoki mu mifuka cyangwa ngo ashakire amaronko mu mifuka y'abandi, ahora akorana umwete umubonye akamwirahira. Umusore ukwiye n'indahemuka si wa wundi ukundira umwana akunda akabenguka benshi akabesha urukundo. Bigatanya abari, bikababaza ababyeyi, bigashavuza urungano. Ni wa wundi umesa akame akimika urukundo. Kuko iyo yabikomeje akagira ngo ararushinze rusenyuka rutamaze iminsi, umusore mwiza ni uwitoza ibyiza kuva mu bugimbi. Umusore ukwiye si wa wundi bita zana irindi, uhorana icyaka kikamworeka cyane bakamwita zana irindi. Ntibibujije kwica akanyota, ariko musore nturengere ngo urenze urugero bimwe bigutesha ubwenge ukubonye akakwita bizeze. Umusore ukwiye ariyubaha cyane ntajye mu biyobyabwenge ngo bimwicire ejo hazaza, ahubwo ateganyiriza ahazaza. Yemwe basore b'iwacu, dukomeze umuco mwiza twarazwe kuva kera wo kuba mushirikabwoba na korera imbere. Kuva kera umusore aziririza ubugwari, ni ingabo y'isonga ku itabaro ntatangwa atabara ku isonga. Turinde gakondo, dukomeza kuba intwari, abasore bizihiye urwababyaye, buje indangagaciro z'umuco wacu. Reka nsoze nzasubira sindasaza ngo nsige inganzo, ngo ndeke gusiga mvuga umusore ukwiye, yari umusore useruka gitore, Eric Ndizihiwe.